Akami Kamuntu ni umutima we. Uyu mugani bawuca iyo babonye umuntu wiyemeje kwihitira n'icyo bamwe bamubuza, nibwo bagira bati Akami Kamuntu ni umutima we, ni mu mwihorere. Wakomotse kuri Muhangu wo mu mvejuru ibutare ahasaga mu mwaka w'igihumbi kimwe na magana ane. Kuri iyo ngoma hariho umugabo akitwa Muhangu, akaba umupfumu wa Mibambwe. Muri ubwo bupfumu bwe yakubitiyeho n'ubutoni kuri shebuja Mibambwe. Bukeye umwe mu bagore ba Mibambwe asama inda. Imaze gukura, Mibambwe ategeka abapfumu be kugisha kugira ngo barebe aho umugore we akwiriye kubyarira. Abapfumu bajyana imbuto y'uwo mugore bararagura. Abenshi bemeza ko akwiriye kubyarira mu cyambwe, aho ni muri Musambira ya Gitarama. Muhangu we yemeza ko akwiriye kubyarira mu bitagata bya Muganza, aho ni Kayenzi muri Gitarama. Bavuye mu Rugishiro, aho abapfumu bateranira baragura, bahita mu Rugishiro. Baza kuvuga uburyo Imana zagenze. Bageze kuri Mibambwe bati, twese twemeje ko umugore wawe akwiriye kubyarira mu cyambwe. Bati keretse Muhangu wenyine we yemeje ko akwiriye kubyarira mu bitagata bya Muganza. Kubera ubutoni bwa Muhangu bituma Mibambwe yemeza mu bitagata bya Muganza. Nuko muka Mibambwe bamwohereza mu bitagata kwaramirayo. Haciye iminsi, agiye kunda arananirwa arapfa. Abapfumu bereje ko yabyarira mu cyambwe bababoneyeho urwaho rwo kurega Muhangu wabarushaga ubutoni, dore ko nta muhakwa ukunda undi. Babwira Mibambwe bati, nta kindi kisha umugore wawe yishwe na Muhangu watumye ajya kwaramira aho atereje. Mibambwe bimujyamo arabyemera, biramubabaza cyane. Inkuru igera kuri Muhangu iwe mu mvejuru. Abyumvise arahambira nabe n'ibye, afumyamo aracika ajya Burundi. Agezeyo akeza umwami waho aramwakira, amushyira mu bapfumu be. Muhangu aratona cyane, ndetse ngo kurusha uko yari ameze mu Rwanda. Ubwo yari afite abana b'abadabagizi kuko bakuriye mu bukire, ariko bagakunda guhakwa n'ibwami, ndetse ngo ntibiyibutse no gusezera ngo bataye. Bukeye Muhangu arabyitegereza asanga abana be ntacyo bazimarira, nibwo abasezereye ubwe barataha. Bamaze gutaha nawe arabakurikira, abasanga iwe. Akigerayo arabatumiza ngo baze. Baraza baramwitaba. Bamaze kuhagera atumiza abatoni be n'abagaragu birime n'inda. Bose baraterana baburuvange. Ahamagara abana be arababwira ati, bana banjye, kwitota ibwami si bibi. Ibibi byanyu ni ukutagira icyo mubwira umwami mukimusaba. Ati, mubuza kandi kami kadahwanye n'umwami, ariko kakaba ariko gatuma umuntu abana n'umwami neza. Abahungu be n'abagaragu be birabayobera, bararebana gusa. Muhangu abonye ko bajumariwe ati, dore ako kami gato gashyikiriza umuntu umwami. Ako kami rero ni umutima we. Bose batangarira iryo jambo Muhangu abatunguje. Birahorwa. Nuko haciye iminsi Muhangu arapfa. Abana be
basigara muri bwa butoni yabacumbiye. Bukeye mukuru wabo akubaganira umugore w'umwami w'u Burundi, baramufata bimushyira mu makuba, arabohwa aranyagwa, yototera n'abarumuna be bose baranyagwa. Abagaragu ba Muganzu bamaze kubibona bivuka rya jambo yasize avuze bati: koko Kami Kamuntu n'umutima we yavuze ko umutima w'umuntu ari akami gato, umwami akabangikana nako, ariko kakaba ariko gatuma umwami amukunda. Nuko rubanda babisamira hejuru ubwo babona uwiyemeje icyo abandi bamuhinyuriraga bati: nimumureke burya, Kami Kamuntu n'umutima we. Aho ni naho haturutse kwigira kami gato, aribyo bisobanura kwigira ikigenge. Kami Kamuntu umutima nama. Naho muhangu we yaravuze ati: mwabuze akami gato kadahwanye n'umwami, ariko kakaba ariko gatuma umuntu abana n'umwami neza. Abahungu be birabayobera ndetse n'abagaragu ati: dore akami gato gashyikiriza umuntu umwami n'umutima we. Bose batangarira iryo jambo, muhangu abatunguje, ariko babisigaho barigendera. Uyu munsi dusobanukiwe umugani Kami Kamuntu n'umutima we. Akami Kamuntu n'umutima we wakomotse ku mupfumu bitaga Muhangu. Dusobanukiwe n'impamvu bavuga ngo akami Kamuntu n'umutima we. Hari byinshi bitandukanye dukwiye kumenya mu muco n'amateka y'u Rwanda. Ibirari by'insigamigani, imigenurano, inshoberamahanga, amateka n'ubuvanganzo, byose turimo kugenda tubibashakira mu buryo bunononsuye kandi bwizewe. Dufitanye isano idasaza n'umuco n'amateka by'u Rwanda. Kubana natwe bizajya bituma ubona amateka y'umwimerere yaranze u Rwanda. Ku isano idasaza, ntiwibagirwe gukora subscribe ngo kandi ukandi naho ngaho kumamenyesha, kugira ngo nitujya dushyiraho ikiganiro ujye ubana natwe mu bihe byose. Mukomeze mugire ibihe byiza, muhumeke imiyaga y'amahirwe hamwe natwe, mugire ubugiri ndetse n'ubugingo.